buzima bwacu tumara amasaha agera ku 190 dukora. Ibi ngibi bigaragara nk'ibitangaje cyane. Iyi mibare ishobora gutera umutima mubi cyangwa se nyine ikagutera ishyaka ryo kwiteza imbere cyane ndetse no kugira akazi kagushimisha. Iyo ufashe igihe cyo gutegura neza uburyo ukora, ugahitamo akazi gahuye n'indangagaciro zawe, intego zawe ndetse n'ubumenyi bwawe budasanzwe ufite, akazi kabisoko y'imbaraga, ubuhanzi, ibyishimo ndetse n'ubwenge. Nkuko bivugwa n'umuhanga Victoria Song, umujyanama mu by'imiyoborere, akaba yaranize muri Yale College ndetse na Harvard Business School. Icy'ingenzi cyane avuga ko ibingibi ubigendeho wakura mu buryo bukubera isoko y'ibyishimo. Nabasuje kandi bayikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life. Ni mu gice tubagezaho iby'iterambere rya muntu, personal development. Uramutse wa none tugiye gusangira inyungu zikomeye zo gushyira imbaraga mu kazi kawe, tunasangire n'amayera atandukanye akomeye zagufasha kugera ku byifuzo byawe mwiyubaka ry'umwuga wawe. Ngiye wabibakusanyije kandi ugiye kubibagezaho ni Muhire Psychologist by Kazi. Reka turebere hamwe inyungu zo kwitondera ndetse no kwiha intego mu kazi kawe. Nubwo akazi atari ko kahanwa n'ubuzima bwawe, usabane n'imishinga bwite, bishobora kuba iby'ingenzi cyane kurushaho. Kumva ufite ishema n'ibyishimo mu kazi kawe bizamura ubuzima bwawe bwiza muri rusange. Uzabona urwego rushya rw'ubwisanzure mu mibanire, mu gihe ndetse no mu mikorere. Nkuko Song abivuga, uzishimira aho ugeze ndetse unyoterwe no kumenya heza ahantu uzagana. Uzatungurwa n'ubushobozi bwawe, wongera ubumenyi, icyizere ndetse n'umutima wo gukomeza kwagura intego zawe. Maggie Berghoff, umujyanama w'ishoramari akaba n'umushoramari nyine, avuga ko nubwo ushobora kuba utaraho wifuza kubura ubu ngubu cyangwa se ukaba wumva ko ufite urugendo rurerure, ushobora kubona ibyishimo mu rugendo nyirizina ubaye ubyizeye ndetse ukanabiharanira. Akira urugendo rwawe kandi ukore cyane ku rwego urwo ari rwo rwose waba uriho. Ufite umutima mwiza kandi uzakura kugera aho uzagera ugomba kugera. Niwe ushyiramo imbaraga zose, nta muntu uzamenya aho uzagera, kuko uzagera kure cyane. Uzabona amahirwe wifuza kandi uzagira ubutwari ndetse n'ubushobozi bwo gufata ayo mahirwe igihe azaba yaje. Reka turebere hamwe inama zirindwi z'inzobere zo gushyiraho kugira ngo ube wagera ku ntego zawe, mbese ku ntego z'uwifuza gukura mu bumenyi cyangwa se mu byo akora. Mu rwego rwo kugera ku ntego zawe mu kazi, ni ngombwa gushyiraho intego zisobanutse neza. Ibi ngibi biguha inzira nziza yo gukurikira, ukabasha gukomeza guharanira kugera ku byo wifuza kugeraho. Ikintu cya mbere, gushyiraho intego zisobanutse neza. Imwe mu mpamvu burya zitandukanye abagerageza intego zabo n'abazigeraho ni uburyo zisobanuye neza cyangwa se zisobanutse neza. Kyle Elliott ED, umujyanama mu mwuga, avuga ko ukwiye kugira uburyo bwihariye bwo kwibaza ibibazo nk'ibi ngibi bikurikira. Ati, nzamenya nte ko ngeze ku ntego zanjye, cyangwa se ni mu buhe buryo nshobora gupima intambwe zanjye nzajya nkora. Ikintu cya kabiri cy'ingenzi ni ugukora ku ntego zinyuranye. Tegura intego zawe mu byiciro bitatu: intego ziteganyijwe, izo ugenda wongeraho nyuma, ndetse n'izo wiyemeza cyane, mbese za ntego zidasanzwe. Iyi nzira itanga ishyaka n'ibyo ushaka kugeraho ndetse no kwiteza imbere mu bumenyi. Ikintu cya gatatu ni ugukurikirana iterambere mu ntego zikomeye ndetse n'imyitwarire. Ntukibagirwe guhora ukurikirana uko utera imbere mu ntego zawe, kabone n'iyo zaba ari ntoya cyangwa se ziri mu bushobozi bworoshye cyane cyangwa se ibyiyumviro. Nka Dr. Elliot avuga ko kubasha kwerekana uburyo utera imbere mu kwiyubaka ndetse no gukurikirana ibyo ukora ari intambwe ikomeye cyane. Ikintu cya kane cy'ingenzi ni ugushyira imbaraga mu bumenyi buhoraho. Burya kwiga ndetse no kongera ubumenyi ni uburyo bwiza bwo kugera ku ntego zawe z'umwuga. Berghoff avuga ko hari amahirwe menshi yo kwiga byose ku murongo,
kandi ko kwiga kumwe n'abandi bashaka kugera kuri ibyo ngibyo nawe ubushaka kugeraho nabyo burya ngo bishobora kugufasha cyane kuba wagera ku ntego zawe vuba kandi byihuse nyine. Ikintu cya gatanu cy'ingenzi ni ugushyira intego zawe mu miyumvire yumvikana kuri buri wese. Ubwunganizi burya bwa mugenzi wawe, inshuti ndetse n'abakorera bushake bishobora kugufasha cyane kugera ku byo wifuza kugeraho. Buriya kuganira n'abandi ibijyanye n'intego zawe bigutera imbaraga ndetse bikaguha n'inama zigiye zitandukanye. Ikintu cya gatandatu cy'ingenzi ni ugukorana n'abandi mu muryango w'ibikorwa by'umwuga runaka uri gukoreramo. Burya kubaka ubucuti n'abandi bafatanyabikorwa mu mwuga wawe bizagufasha cyane kubona inama z'ingirakamaro, amahirwe ndetse no gukomeza kwiyubaka. Ikintu cya karindwi burya cy'ingenzi ni ukuba wakwibanda ku rugendo, ntiwihutire ibyo ugomba kugeraho. Kwibanda ku rugendo rwo kugera ku ntego zawe mu mwuga runaka ni ngombwa, aho guhora uhangayikishijwe n'icyo uzageraho. Kwiyemeza gutera intambwe buri gihe bizagufasha kuguma mu murongo ukwiye. Ikintu cya munani cy'ingenzi ni ukwishimira intsinzi zawe mu rugendo. Gufata umwanya wo kwishimira intsinzi zawe kabone naho zaba ari ntoya rwose ni ingenzi cyane kubikora. Ibingibi biguha ingufu zo gukomeza gukora hahandi ubunaniwe ukaba wakomeza, kuko nyine na dutura twishimira. Ikintu cya cyenda ari nacyo nsorejeho ni ugukomeza urugendo, ntuhagarare, komeza. Mu gihe ugeze ahantu udashobora gutera intambwe, umwanya mwiza wo kwisubiraho, kisuganya neza, ukiyungiza imbaraga, mbese ugashaka imbaraga nshyashya. Ibanga hano kwiga ku makosa ndetse no kubyitwararika no kubyirinda nyine ku buryo ubwo ari bwo bwose, ndetse no kwigira kuri byo bizagufasha gukomeza kugera ku ntego zawe z'igihe kirekire. Iki kiganiro giteguye mu buryo bugamije kugufasha kugera ku ntego zawe mu mwuga ndetse no mu buzima busanzwe, urwego urwo ari rwo rwose waba uriho. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life, ni mu gice tubagezaho iby'iterambere rya muntu cyangwa se personal development. Iyo bakusanyije kandi wabagezagaho ndi Muhire psychologist. Nimba wabikunze kura like, kura subscribe kandi niba utarayikora kugira ngo tujye tubahana mu biganiro tugenda tubategurira byaba bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, utuntu n'utundi dutandukanye ariko tudufasha gutera intambwe cyangwa se kugira ibyo tugeraho mu buzima, ndetse yewe tutibagiwe n'ibiganiro bigaruka ku mibanire n'urukundo. Byose n'ahandi wabisanga ni hano. Kura subscribe rero nyine ujye uhita ubibona tukibishyiraho, hanyuma dufashe no gusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye, ndetse yewe twagure umubare w'abadukurikira. Ufite igitekerezo, inyunganizi cyangwa ikibazo ushobora kutwandikira unyuze muri comment. Tutibagiwe kuba ukeneye ubufasha ubwo ari bwo bwose bujyanye n'imibanire cyangwa ubuzima bwo mu mutwe, nabwo ushobora kutwandikira unyuze kuri adresse tuba twatanze. Ni nimero ziri aho hasi watwandikira cyangwa se ukaduhamagara. Ikiganiro cyacu cyo naho gutaha. Ciao ciao.